Mukonga tubwire. Bihinduye isura. None? Ahangaha twese turi mu cyumba Tugiye gukora iki? cyo kwamamaza umukandida wacu Pirate. Oya se. Cyubahiro mwese mwese muri hano. None? Mbere na Tugiye gukora iki? mbere ndasuhuza umunyacyubahiro utari hano dufatanyije kuyobora. Ngaho uvuga kuri Bruce Melody. Nta wundi ni nyakubahwa Bruce Melody, umujyanama mukuru w'abantu bananiwe kwakira uko Imana yabaremye. Oya se. Juno we? Bita Juno Kizigenza, uhagarariye abahanzi bafite amasura akundwa n'abakozi bo mu rugo. Ya, arahiye ko aho tubyire ku musitari twese tuzi Inyambo Jessica, ngo mutubwireho. Nyambo uhagarariye abakobwa beza bateretwa n'abasore b'inzanga. Abantu mutinya Mirambo mugire gutya muri bakemura kabura inka. Oho! Mumbabare nari nibagiwe Uvuze ngo? ko ndi perezida. Tubyizanyije ukuri, nitugutora uzatugeza kuki? Nzahita mbereka inda ya Bruce Melody ku mugaragaro. Ngaho reka tuvuge Ruvuyanga. Ruvuyanga we mumureke, amaze kubikirungurira muri sosiyete, wakwiriye kuraswa, wakwiriye kuraswa we. Uvuze ngo? Ntabwo yakora imirimo nsimburagifungo. Tugeza kuki? Mu byo nzabakorera ni uko Rayon Sport nzayigurira umwataka. Tubwire. Ikindi mu byo nzabakorera Reba bakuzaniye amafaranga. Atanze ruswa. Ikindi kintu Arahiye ko. Ikindi kintu ni uko Primus izajya ihabwa abana bari munsi y'amezi 6 nk'ikinyobwa mfashabere. Oya se. Nzakora cya nyuma ni uko umukobwa nimara kuba perezida, buri mukobwa wese wo ku ngoma yanjye azajya araba yemerewe gusezerana n'abagabo batatu, harimo umugabo we bwite, umubesto ndetse n'umudiyasipora. Bamwita nguki? Ngira ngo murabibona ko n'ingagi zisigaye zizana amadovize. Birakaze sha, nimushake munyikubitire subscribe kuko ngiye kujya mbatamo utuntu tw'ubwenge gusa. Ndabemera cyane, ciao ciao, dusubire.